Okay, uyu munsi rero tugiye kureba ingingo ivuga guhunga ikibazo, nabyo ubwabyo ni ikibazo. Urabyumva? Ese nawe uri mu bahunga ikibazo cyangwa uri mu bakemura ikibazo? Gukemura ikibazo mu buryo bwiza ni ukubanza ugakemura igitera. Ntushobora gukemura ikibazo utabanje gukemura gitera. Reka tuvuge noneho ku bintu bishobora gutuma ukemura icyo kibazo, cyangwa se bishobora gutuma biguteza icyo kibazo. Dore ibituma gitera idakemuka rero. Icya mbere, ingeso mbi. Mu gihe ufite ingeso mbi, urugero nk'ingeso y'ubujura, ituma udakemura cyangwa se utareka iyo ngeso kubera ko ariyo wimitse, bigatuma uyu munsi niba wasabye imbabazi yuko utazongera kwiba, bikarangira n'ubundi wongeye ugisubiyemo kubera ko ari ya ngeso utabanje gukemura. Ntibanje gukemura ikibazo ugihereye mu mizi. Turavuga gukemura ikibazo ugihereye mu mizi. Sinzi niba wenda muri kubasha kubisobanukirwa. Mbega uba ugomba kureka ingeso mbi kugira ngo ubashe gukemura cya kibazo gitura kigaruka buri munsi buri munsi. Icyabaye ni iki, icyabaye ni iki. Uba ugomba kureba cya kindi mbega cyakunaniye, cyabaye karande, ukabanza ukagikemura, hanyuma nibwo uba ukemuye ikibazo. Icya kabiri tugiye kureba, kumva igihe cyose cyangwa se kumva ibintu byose ubishoboye. Ndi kubyumva? Iyo utangiye kumva yuko ibintu byose ubishoboye, ni cya gihe ushobora no gukora amakosa ukumva yuko wakoze nabi, ntubashe kuba baguhana ngo uhanike. Rero bigatuma usubira muri cya kibazo, muri ya makosa aguteza ikibazo. Bigatuma rero ushobora kuba wagihunga cyangwa se ukagikwepa mu bundi buryo, ariko bikarangira n'ubundi kikugiriyeho ingaruka. Icya gatatu, guhora wita abandi nyirabayazana. Iyo ufite ikibazo ukumva yuko abandi ari bo bagomba kukigukemurira, mbega batagikemuye nta kindi wabasha kwikorera, yuko abandi batagikoreye ntacyo wabasha kugeraho. Uba uri gutuma abandi, uba uri guha abandi icyuho, cyangwa se kumva yuko abandi ari bo nyirabayazana y'ibintu biri kukubaho muri aka kanya. Ikindi, dore ibyagufasha rero gukemura ikibazo. Banza umenye impamvu igutera ikibazo. Icyo ni icya mbere. Iyo umaze kumenya impamvu igutera ikibazo, biroroha no kugikemura. Icya kabiri, umva abandi nawe uzabasha kwiyumva. Kubyumva? Iyo umaze kumva abandi, nawe ubasha kwisobanukirwa, ukamenya uwo uri we. Mbega ndabishyira mu buryo bwo gutega amatwi abandi. Niba hari umuntu uje ukugana, mutega amatwi umwumve. Nawe ushobora kumvira, ushobora no gukuraho kumuha inama nawe wumva nawe wakigira, cyangwa se buriya iyo uha umuntu inama, niko iyo nama urimo umuha nawe ushobora kuyigira. Urumva rero nawe hari igihe wungukiraho byinshi, ati byabaye kuri mugenzi wanjye, wenda nanjye ntibimbeho, ukabasha gukuramo isomo. Nizeye yuko iyi video ibashimishije cyane, kandi murakoze. Ndagusaba gukora subscribe niba utarakora subscribe, ndetse tuzajya ubona video buri uko nyisizeho. Murakoze cyane.